Ndetse kandi nk'uko utubwiye, n'imibereho yawe umunsi ku munsi yariyongereye. Aho umuyobozi w'akarere ka Musanze, Nsengimana Claudien, arashimira Uwimana Dativa kubw'ubufasha yahawe bwo kwikura mu bukene atigeze abupfusha ubusa. Uburyo wabonye ntabwo wabupfushije ubusa. Dativa ngo wari ubayeho mu buzima bwo gukodesha kuva mu mwaka w'2009, nyuma yo kugurizwa 100,000 byishyurwa ku nyungu nto ya 2%, yayikoresheje neza, bityo aca ukubiri no gukodesha, ahubwo agira inzu ye yishimira we n'umuryango. Dativa kudapfusha ubusa ubufasha yahawe bwo kwikura mu bukene, anabuhurizaho na Maniriho Gervais wo mu murenge wa Kinigi muri aka karere ka Musanze, wavuye mu nzu yari imeze nka nyakatsi yiyubakira inzu ye nziza abikesha imirimo yahawe muri VUP. Ubuzima ukuntu bwahindutse, najyaga guhingira abandi, ngeze aho ngafurira abandi, baramfasha banshyira mu budehe kubera nari mbayeho nabi. Bamaze kunshyira mu budehe bampa 100,000, 100,000 ndakora cyane, nikoreraga amatorine nkava i Buganda nzikoreye, nkaza urw'amaguru pe ndakora, imba mbonye amabati ndubaka, nyibamo idahomye, none ninjye ugeze aha. Cyakoze baramfasha nanone mu budehe baduha akazi dukora ku muhanda. Tumaze gukora ku muhanda ndizigamira, ndongera nsubira gucuruza, naba ntagiye mu kazi ngacuruza ibirayi hano mu isoko. Dufashije. Mbese inkunga ntiwayipfushije ubusa? Ntabwo inkunga yamfiriye ubusa rwose, unshimira umusaza ago yohereje gangezeho. Nari muri nyakatsi, ubwo nabashije kujya nisevinga uko mpembwe ngirayo 100,000, mbasha kubiguramo agasinde, ugukora nk'uwitwa turayi ndatugurisha, mbaza kuzana ibyondo n'amabati. Uko nakoraga muri VUP nkizigama, na n'ubu ndacyakoramo, ubwo ndikesha leta nziza n'umubyeyi Perezida Paul Kagame waduhaye ako kazi. Kuba ingo zimwe na zimwe muri aka karere ka Musanze ziri kubyaza umusaruro amahirwe zahawe yo kwikura mu bukene, umuyobozi w'aka karere Nsengimana Claudien avuga ko mbere na mbere byashibutse ku bufasha bahawe, biniyongeraho no kubigisha kutabupfusha ubusa. Ntabwo ari ubufasha bwagiye buza gusa ngo butangwe, hataniyongereyeho no kubigisha no guhindura imyumvire yabo kugira ngo nabo babashe kugira ibyo bihangira. Rwahama Jean Claude, umuyobozi ushinzwe imibereho myiza muri Roda, ashimangira ko kwikura mu bukene kw'aba baturage gahunda za leta zibibafashamo arizo ziri ku ruhembe rw'imbere. Ibyo byose rero ni uruhare rw'izo gahunda za leta ifatanyamo, birumvikana n'abafatanyabikorwa batandukanye, kugira ngo dutere intambwe tugabanye umubare mu buryo bufatika w'abaturage bacu mu Rwanda bakiri mu bukene. Birumvikana ko bagomba kubigiramo uruhare, cyane cyane dushingiye no kuri insanganyamatsiko gira wigire, kuko ubufasha butazahoraho. Kugeza ubu muri aka karere ka Musanze ingo zikuriwe n'abagabo ziri ku kigereranyo cya 47.1% nizo zasizwe zinogereza mu buryo bwo kwikura mu bukene, ku buryo ngo byibuza nyuma y'imyaka 2 zizaba zitagifashwa ahubwo zifasha abandi. Ni mu gihe ingo zihagarariwe n'abagore zo ziri ku kigereranyo cya 52.9%. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.